Ibiro bya Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron kuri uyu wa mbere byihutiye gushyira umucyo ku kibazo cyatewe n'amashusho yakwirakwiriye ku mbuga nkoranyambaga agaragaza Brigitte Macron, umugore wa Perezida Emmanuel Macron, asa n'ahasunika Perezida Macron ubwo bari barimo kuva mu ndege bageze muri Vietnam mu ntangiriro y'urugendo rw'akazi mu majyepfo y'uburasirazuba bwa Aziya. Perezida Macron yatangiye nibwo hatangiye kugaragara amashusho magufi ku mbuga nkoranyambaga. Muri ayo mashusho Perezida Macron agaragara mu muryango w'indege mbere y'uko bayururuka bageze muri Vietnam. Hashize amasegonda make ibiganza byombi bya Madame Brigitte Macron bigaragara bimukoraho mu maso nk'aho amusunitse mu isura amwigizayo. Muri iyo video Emmanuel Macron agaragaza gutungurwa gukomeye mu gihe gito, ariko ahita yiyumanganya vuba maze akaramutsa abanyamakuru bari hanze y'indege. Abantu benshi bakoresha imbuga nkoranyambaga ndetse n'abakoresha internet muri rusange batunguwe no kubona amashusho nk'ayo ngayo. Ubwo bari barimo bamanuka kuri escalier z'indege, Perezida Emmanuel Macron agaragara agerageza gufata umugore we ukuboko, ariko Brigitte akanga kumuhereza ukuboko, agahitamo gufata ku mutambiko w'ingazi cyangwa se rwa rwego rwo ku ndege bamanukiraho. Ibi byagaragariye buri wese wabonye ko bashobora kuba bafitanye ibibazo. Uyu mu president n'umugore we umurusha imyaka 24 baba bajya barwana. Mu ntangiriro ibiro by'umukuru w'igihugu mu Bufaransa Élysée byabanje guhakana igiyo video, byahakanye ko icyo gikorwa cyabaye, ariko nyuma baje kugerageza kucyoroshya nk'ikintu kidakomeye. Abantu ba mbere babonye aya mashusho babanje kugira ngo ni amahimbano yakoresheje ubwenge buhangano deepfake. Umwe mu bantu ba hafi ya Perezida w'Ubufaransa yabwiye BFM TV ko icyo gikorwa cyari ugukina bisanzwe nk'abashakanye, kandi ngo cyari igihe cy'ubusabane hagati yabo bombi. Ati byari nk'igihe cyo gutebya no kuruhuka gato mbere y'uko bururuka indege batangira urwo rugendo. Ati buri wese yageragezaga kuganiriza mugenzi we mu buryo bw'urwenya, niko uwo muntu yabwiye BFM TV. Yakomeje agira ati ibi ntibyagombaga kuba impamvu y'inkuru z'abatekereza ku binyoma. Ubwo yasabwaga kugira icyo avuga kuri ayo mashusho imbere y'abanyamakuru, Emmanuel Macron yahise abihuza n'indi video yavugishije benshi ku mbuga nkoranyambaga, aho yashinjwaga kuba yarafashe agasashe gakekwa ko ari agapaki ka kokayine ubwo yari mu rugendo muri Ukraine hagati mu kwezi kwa gatanu. Yanabihuje n'indi video yabonetsemo Perezida Recep Tayyip Erdogan wa Turukiya aramukanye na Emmanuel Macron, maze Erdogan agafata urutoki rwa Emmanuel Macron akanga kururekura. Hari mu nama y'umuryango wa politike y'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi yabereye muri Albania. Macron yagize ati muri iriya video nari ndimo nganira nanatebya n'umugore wanjye, ariko video yahise hinduka igisasu cy'isi yose. Abantu batangiye kuyihinduramo inyigisho zidafite ishingiro. Iyi video guverinoma y'Ubufaransa yabanje kuyita ibinyoma, ariko nyuma iza kuvuga ko ari ugukina kw'abashakanye mu mwuka w'urukundo no kumva ibintu kimwe. Emmanuel Macron yakomeje agira ati ibi byose ni uruhurirane rw'ibintu bidafite ishingiro. Asobanura ko aya mashusho yose abantu bagiye bakwirakwiza ngo ari ukuri, ariko abantu bayahinduye uko bashatse bayaha igisobanuro kitariyo. Umwe mu bakozi b'ibiro bya Perezida w'Ubufaransa yavuze ko abakoresha imbuga nkoranyambaga bashyigikiye Uburusiya aribo bahise bihutira gukoresha iriya video mu nyungu zabo, bayihindura inkuru ivugisha abantu byinshi. Emmanuel Macron yagaragaye nk'umwe mu bayoboye ibikorwa byo gushaka igisubizo gihuriweho n'Uburayi mu rwego rwo kurengera Ukraine nyuma y'uko Uburusiya butangije intambara kuri Ukraine mu 2022. Ibi bibaye mu gihe mu mujyi wa Hanoi haherutse kubera indi nkubiri y'amashusho ku mbuga nkoranyambaga agaragaza Emmanuel Macron atora agasashe hasi, bakavuga ko kari karimo ibiyobyabwenge. Muri uku kwezi ibiro bya Élysée byamaganye iyo nkuru, bivuga ko ari impimbano yari yakwirakwijwe ku mbuga nkoranyambaga. Gusa iyi nkuru yashimangiwe n'abategetsi b'Uburusiya bavuga ko Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron ngo akoresha ikiyobyabwenge cya kokayine. Byaherewe ku mashusho yakwirakwijwe ku mbuga nkoranyambaga amugaragaza mu gihe yari mu rugendo muri gari ya moshi ajya Kiev ari kumwe na chancelier w'Ubudage Friedrich Merz ndetse n'umuyobozi wa guverinoma y'Ubwongereza Keir Starmer. Byaturutse kuri konti zivugwaho ko zikoreshwa na Moscow. Zagaragazaga ko agapapuro k'umweru Emmanuel Macron yatoye hasi ngo ari agasashe karimo kokayine. Élysée yihutiye gutangaza ibinyuranye n'iyo nkuru igaragaza agapapier mouchoir Emmanuel Macron yatoye hasi, maze bandikaho amagambo agira ati ni agapapuro ko kwihanagura ku mazuru. Iyo ubumwe bw'Uburayi bubaye ikibazo ku bandi,
batangira guhimba ibinyoma maze agapapuro gasanzwe bakagahindura ibiyobyabwenge. Umuvugizi wa Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'Uburusiya Maria Zakharova ni umwe mu barushijeho gutiza umurindi by'iyo video, avuga ko aya mashusho ari igice cy'imikorere mibi y'Uburayi. Abategetsi b'Ubufaransa bashimangiye ko inkubiri yo gufata amwe mu mashusho ya Perezida Emmanuel Macron bakayaha ibisobanuro bitari byo ngo ni igice cy'ubukangurambaga bwa Moscow bugabije guca intege ubumwe bw'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi mu bijyanye n'inkunga buha Ukraine, ndetse no kuyobya ibiganiro by'amahoro binyuze mu nkuru z'ibinyoma n'imikoreshereze y'imbuga nkoranyambaga. Emmanuel Macron n'umugore we ni abantu byemezwa ko bakundanye urukundo rukomeye kugera ubwo bemera gukora iby'imiryango yabo n'inshuti zabo babonaga nk'amahano, ubwo bemeraga gushyingiranwa barutana bikomeye, ndetse Madame Macron yaramenyanye na Emmanuel Macron ubwo yamwigishaga mu mashuri yisumbuye. Dore uko bamenyanye n'uko bashyingiranywe. Ku itariki ya 21 y'ukwezi kwa 12 mu mwaka w'1977 ubwo Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron yavukaga. Ntabwo yari azi ko umugore bazashakana amaze imyaka 24 ku isi. Nibyo ubwo Emmanuel Macron yavukaga, Brigitte Marie Claude Trogneux Macron yari afite imyaka 24 y'amavuko kubera ko yavutse ku itariki ya 13 y'ukwa kane mu 1953. Byanyuze mu zihe nzira ngo Ubufaransa bube igihugu cya mbere ku isi kiyoborwa n'umugabo n'umugore bafite ikinyuranyo cy'imyaka kinini kurusha abandi bayobozi b'isi bose? Ubwo Emmanuel Macron yari afite imyaka 39 y'amavuko, yabaye perezida muto cyane mu mateka ya Repubulika ya gatanu mu Bufaransa, ndetse aba n'uwa mbere winjije muri Elysée, ni ukuvuga ibiro n'icumbi bya perezida w'Ubufaransa, umugore wa perezida Première Dame umurusha imyaka 24 y'amavuko. Dore uko byatangiye. Mu mwaka w'amashuri w'1992 1993 Emmanuel Macron yari afite imyaka 16 y'amavuko, ari umunyeshuri wiga mu mwaka wa mbere w'amashuri yisumbuye muri Lycée La Providence iherereye Amiens mu karere ka Somme. Brigitte Trogneux we yari umwarimu kuri iryo shuri, afite imyaka 40 y'amavuko kandi yari afite umugabo n'abana batatu. Mu gitabo Le Macron cyanditswe na Caroline Derrien na Candice Nedelec, Brigitte Macron yemereye ababanditsi ko muri icyo gihe yatunguwe cyane n'ubwenge budasanzwe bw'uwo mwana w'ingimbi yigishaga théâtre, umwana w'umuhungu witwaga Emmanuel Jean-Michel Frédéric Macron. Umukobwa wa Brigitte witwa Laurence Ozière nawe arabihamye, avuga ko umunsi umwe ku mugoroba bari ku meza ngo nyina yavuye ku kazi ku ishuri, ngo arababwira ati mu ishuri ryanjye harimo umusore uzi buri kintu kuri buri kintu cyose. Mu magambo ya nyayo ngo yarababwiye ati mu ishuri ryanjye harimo umusazi uzi buri kintu kibaho. Ku rundi ruhande Emmanuel Macron nawe ngo yabwiye ababyeyi be ko akunda cyane umwarimu we w'ikinamico Madame Brigitte Trogneux yigishaga théâtre, ariko ngo ababyeyi ba Macron bo ntabwo bigeze bahangayikishwa n'ayo magambo kubera ko ntabwo bashoboraga gutekereza ko umwana wabo w'ingimbi yaba akunda uwo mwarimu kazi urukundo rushobora kuvamo gushakana. Bizeraga ko ari amarangamutima y'igihe gito kandi ko n'uwo mwarimu kazi atabyitaho cyangwa se ngo abyumve nk'uko byaje kugenda. Mu mujyi bari batuyemo Amiens hatangiye gukwirakwira ibihuha bivuga ko uwo mwarimu kazi n'uwo munyeshuri baba bakundana byo guhuza ibitsina. Gusa byemezwa ko byari ibihuha kubera ko icyo gihe hari hataraba umubano w'abakundana hagati y'aba bombi. Mu rwego rwo guhosha ayo magambo y'abantu, Madame Trogneux Brigitte yahinduye ishuri yigishagaho, naho Emmanuel Macron yimukira i Paris aho yarangirije amashuri yisumbuye abona bac ndetse akomeza amashuri makuru. Ababyeyi ba Macron bariruhukije bizeye ko urwo rukundo rutari rusanzwe ari urwo mu gihe gito gusa. Gusa nyirakuru wa Emmanuel Macron wari umuntu w'ingenzi cyane mu buzima bwe, niwe wenyine wakomeje kumushyigikira muri ibyo bintu. Umugabo wa Brigitte yitwaga André Louis Ozière. Birumvikana nawe aya makuru yamugezeho ko umugore we ashobora kuba akundana n'ingimbi y'imyaka 17 yigisha mu ishuri. Igihe ukuri kwamenyekanaga, André Louis Ozière yaratunguwe cyane bikomeye kandi arababara. Byari bigoye cyane kuri we kwakira ko umugore we w'imyaka 41 y'amavuko yakundaga n'umusore w'imyaka 17 ndetse uwo musore akaba inshuti y'umukobwa wabo. Mayer Brun wanditse igitabo Brigitte Macron La Franche mu 2018 yagarutse kuri icyo gihe cyari cyuzuyemo intimba.
yavuze ko uko uwo mugabo yabyitwayemo ngo ari ibintu bikomeye cyane nubwo yabishobojwe no kwifata cyangwa se gukomera. Yaranditse ati kumva ko usimbuwe n'inshuti y'umukobwa wawe, umusore wigeze kwakira iwawe kenshi, ni igikomere gikomeye cyane kuri uwo mugabo. André Louis Ozière uvuga ko atari umuntu w'amarangamutima menshi nk'uko abaganiriye n'umwanditsi babivuga, yafashe umwanzuro ukomeye ahita ava muri urwo rugo arigendera. Gusa gutandukana kwabo byemewe n'amategeko ntabwo byahise bibaho, byaratinze cyane. Igikorwa cyo gutandukana mu mategeko cyarangiye mu mwaka wa 2006. Icyo gihe cyose cy'imyaka myinshi Brigitte yasabwaga guhuza inshingano ze nk'umubyeyi, akazi ke ka buri munsi n'urukundo rwe rwatangiye gukura na Emmanuel Macron yarushaga imyaka 24. Mu 2006 Brigitte Trogne yatandukanye n'umugabo we. Ako kanya Emmanuel Macron yahise yihutira kumusaba ko bazarushingana. Kuva afite imyaka 17 y'amavuko, Emmanuel Macron ngo yakundaga kubwira Brigitte ati uko byagenda kose gihe nawe tuzarushinga. Akimara kunanirwa kwihanganira imvugo n'ibitutsi by'abantu ku bijyanye n'urukundo rwe n'ikinyuranyo cy'imyaka hagati yabo, uyu musore wari ugiye kuzaba perezida w'u Bufaransa yagaragaje ubushake bukomeye bwo gushyira ku mugaragaro urukundo rwabo. Nyuma y'itandukana mu mategeko ryabayeho hagati ya Brigitte n'umugabo we wa mbere mu 2007, Brigitte na Emmanuel Macron barashyingiranywe. Ubukwe bubera ahitwa Touquet. Ni ibirori byaranzwe n'amatsiko n'icyizere gike cy'abantu bamwe bo mu miryango yabo. Ni urugo benshi bategaga iminsi. Uru rushako ntabwo rwakiriwe neza n'abantu bose b'inkoramutima za Brigitte. Abana be batatu, Sébastien, Laurence na Tiffany, babanje kugorwa no kwemera ko ibyo bintu bibayeho koko, kubera ko Emmanuel Macron yari n'inshuti yabo. Mu kiganiro yagiranye na Paris Match, Brigitte Macron ubwe yemeye ko byari urugendo rutoroshye. Ati byafashe imyaka ibarirwa mu 10 yose kugira ngo abana banjye babyakire. Ati ni igihe cyari ngombwa kugira ngo bashobore kubyakira ubuzima bukomeze. Ati mwibaza ibintu byose bumvaga bimvugwaho ndetse nuko bafatwaga mu bandi. Ati ikibazo kimwe Emmanuel afite ni ukuba ari muto kuri jye, niko Brigitte yavuze icyo gihe mu rwenya rwinshi nubwo hari ababivuga bakomeje. Yaragize ati jye na Emmanuel ntabwo tubaho na gato twitaye ku kinyuranyo cy'imyaka yacu. Icyo kinyuranyo cy'imyaka 24 ni ubusa rwose. Yewe dusangira ifunguro rya mu gitondo buri munsi, jewe n'ubukuru bwanjye nawe n'ubusore bwe. Ati yonza kutagira ubwo bushake bwo guhitamo, manarabayeho ubuzima butari ubwanjye, niko yabwiye ikinyamakuru Elle. Uhereye igihe bashyingiraniwe, Emmanuel na Brigitte Macron babayeho ubuzima bwabo barebwa n'amaso ya rubanda n'ababacira imanza. Gusa nta na kimwe kigeze gica intege ubusabane bwabo n'umubano wabo. Brigitte Macron yabwiye radio RTL ati mfitiye Emmanuel icyizere gikomeye. Tuzahora turi kumwe buri saha, buri munsi, amasaha 24 ku munsi. Ubuzima bwacu buruzuzanya ku buryo budasanzwe. Uyu muryango waciye mu bihe bikomeye, uhereye ku ntangiriro zabaye impaka nyinshi kugera ku rugendo rwabo rugana ku buyobozi bw'igihugu. Nubwo André Louis Ozière, umugabo wa mbere wa Brigitte, yahisemo kwigira ku ruhande agaha Brigitte na Emmanuel urubuga rwo kwandika inkuru yabo, icyemezo cye cyabaye ipaji ikomeye cyane muri iyi nkuru. Guhitamo kwa Brigitte nubwo kwari kugoye, kugaragaza ubutwari budasanzwe, ubutwari bwo kuva mu buzima bwari busanzwe kugira ngo abashe kubaho urukundo rwigenga ariko rudashobora kwirengagizwa. Umubano wa Emmanuel na Brigitte Macron wakomeje gutangaza benshi. Mu ntangiriro z'umwaka wa 2021, umwanditsi Gaël Chakalov yageneye uru rukundo igitabo cy'ubusesenguzi yise Tant qu'on est tous les deux, igihe cyose turi kumwe. Cyasohotse mu mpeshyi yo mu 2021, gisohorwa n'inzu y'ibitabo ya Flammarion. Uwo mwanditsi ufitanye ubushuti n'aba bombi agaragaza umubano wabo nk'ushingiye ku buhanga no ku busabane budasanzwe. Yabwiye ikinyamakuru Femme Actuelle ati bafitanye icyo buri wese yakwifuza kugira nyuma y'imyaka ingana gutya babana. Baraseka cyane iyo bari kumwe, baracyafite ubusore bwo mu mitima n'itoto ritangaje.
Brigitte Macron ntabwo ajya abura amagambo yo gushima umugabo we, uwo yita umugabo ukomeye utanga ituze rikomeye kandi wuje urugwiro, nk'uko yabibwiye France Info mu kwezi kwa karindwi 2020. Yongeyeho amagambo y'ishimwe n'urukundo ati dufite amahirwe akomeye, jewe mfite amahirwe yo kuba narashakanye n'umugabo nkawe, kandi kuva imyaka irenga 20 ishize buri munsi ndushaho kubyiyumvamo nta gushidikanya. Brigitte Macron ni umubyeyi w'abana batatu bavutse ku mugabo we wa mbere. Ni Tiffany Oziere, ubu ni umunyamategeko wavutse mu 1987. Niwe bucura bwa Brigitte. Emmanuel Macron amurusha imyaka 7 y'amavuko. Undi ni Sébastien Oziere. Uyu ni umu-engineer mu ibarurishamibare. Niwe mfura ya Brigitte Macron. We arusha Emmanuel Macron imyaka 2 kubera ko yavutse mu 1975. Emmanuel Macron avuka mu 1977. Undi ni Laurence Oziere. We angana neza na Emmanuel Macron kubera ko nawe yavutse mu 1977. Igihe Brigitte yashyingiranwaga na Emmanuel Macron yahise aba se w'aba bana, beau-père. Brigitte na Emmanuel Macron bafashe umwanzuro wo kutabyara abana babo bwite. Perezida Macron mu 2016 ubwo yari umukandida ku mwanya wa perezida, mu kiganiro cyitwa Au Tableau, aho abana aribo babaza ibibazo, umwana umwe yamubajije ikibazo kirebana no kubyara, maze aramusubiza ati jye na Brigitte twabanje kubitekerezaho, ariko numva icy'ingenzi ari ukorera abana neza no kubakunda. Ati jyewe ubu mfite abuzukuru 7. Gusa bigomba kuba byari no kugorana kubera ko ubwo bashyingiranwaga mu 2007 Brigitte yari afite imyaka 54 y'amavuko. Usibye ko bakundanye mbere hose mu 1993 ubwo Madame Macron yari afite imyaka 40. Ubwo umunyeshuri yamubazaga niba ababazwa no kuba atarabyaye cyangwa se niba yumva hari icyo abura, Emmanuel Macron yamusubije agira ati hari ubwoko bwinshi bw'imiryango, icy'ingenzi ni uko haba harimo umushinga w'urukundo, umushinga w'ubuzima. Ati cyababaza cyane ni urugo rutarimo urukundo. Ati twebwe twafashe umwanzuro wo kutabyara abana kubera ko byari kuba ari icyemezo kimeze nko kwikunda. Yasoje agira ati ntacyo mbura kubera ko nkunda abana ba Brigitte nk'ahari abanjye bwite. Mu 2012 Emmanuel Macron yinjiye muri politike ku mugaragaro, ahita agirwa umunyamabanga mukuru wungirije mu biro bya Perezida François Hollande, maze nyuma y'imyaka 2 aba minisitiri w'ubukungu, inganda n'ikoranabuhanga. Igihe yatangizaga ishyaka rye rya La République en Marche ndetse agatangiza ku mugaragaro ibikorwa byo kwiyamamariza kuyobora Ubufaransa, umubano we na Brigitte watangiye kwibandwaho cyane mu itangazamakuru n'imbuga nkoranyambaga. Brigitte Macron yarasebejwe bikomeye cyane kubera imyaka ye ndetse n'imiterere ye. Imyambarire ye yagiye ishingwa na bamwe kuba idasanzwe kandi idakwiye, bashakaga kuvuga ko itajyanye n'imyaka ye. Ibitekerezo byuje ivangura rishingiye ku gitsina no ku myaka byavugwaga ku mugaragaro n'abasesenguzi bamwe na bamwe mu bitangazamakuru. Mu ntangiriro Brigitte Macron yari umuntu wifata utarigaragazaga cyane mu ruhame, ariko ko umugabo we yagiye azamuka mu ntera ya politike, nawe yatangiye kugenda asohoka mu bwigunge buhoro buhoro kugera ubwo yatangiye no gufata imyanzuro igaragara muri politike. Mu 2017 umugabo we yatorewe kuba perezida w'Ubufaransa. Igihe bari mu biro bya Élysée, Brigitte Macron nk'umugore wa perezida mushya yagombaga kugenzura neza uko ishusho y'umuryango wabo igaragara mu ruhame. Kugira ngo abigereho yakoranye igihe kinini n'umunyamakuru w'inararibonye wamenyekanye cyane mu itangazamakuru rivuga ku byamamare mu Bufaransa, azwi nka Mimi Marchand. Uyu niwe wakoraga ibirebana n'amafoto y'umuryango wa perezida mu bihe byabo byihariye. Aya mafoto yakoreshejwe ku mapaji y'imbere mu binyamakuru bikomeye. Nubwo ubu bufatanye bwaje guhagarara, bwagaragaje ubushobozi bwa Brigitte Macron mu gucunga isura ya politike y'umugabo we no kumugira icyitegererezo mu ruhame. Siniyumva nk'umugore wa mbere mu gihugu, genda umugore mukuru w'igihugu, niko yavuze. Ati ngerageza uko nshoboye kose nkuzuye inshingano yantunguye. Atari ko iyo mbuhitamo nari kwikomereza umwuga wanjye w'ubwarimu, niko yavuze mu kiganiro yahaye France Info mu kwezi kwa karindwi mu 2020. Yongeraho iby'uruhare rwe, Brigitte Macron yaragize ati umuntu aje gukomanga ku rugi rw'ibiro by'umukuru w'igihugu nuko aba yaragerageje ahandi hose bikanga. Bisobanuye ko ariho honyine hasigaye kandi ko ikibazo cye cyihutirwa kandi kigomba kubona igisubizo. Ati Emmanuel akiba president nahise nibwira ko mfite inshingano mu myaka 5 nzamara hano
inshingano zo kuba ingirakamaro, kubera ko iyo uri perezida w'igihugu uba waratowe, ariko iyo washakanye na perezida w'igihugu ntabwo uba waratowe n'abaturage, uba waratoranijwe na perezida. Bivuze ko udakwiye kwishyira imbere. Ati uburyo bwanjye bwo kutabangamira abafaransa ni ugufasha. Mu 2019 Brigitte Macron yagizwe presidente wa Fondation des Hôpitaux, umuryango wita ku mibereho myiza y'abarwayi mu bitaro. Mu mwaka wakurikiyeho yasubukuye ibikorwa byiswe Opération Pièce Jaune, bigamije gufasha abana barwariye mu bitaro, umushinga washinzwe kandi ukamamara cyane mu myaka y'1990 kubera wahoze ari umufasha wa President Bernadette Chirac. Brigitte Macron afite inzu iherereye Touquet ifite agaciro ka $1,400,000 by'amayero. Hafi yayo afite izindi nzu z'ubucuruzi, harimo ibiro by'ikigo cy'imitungo itimukanwa Agence Immobilière ndetse n'iduka ricuruza imyambaro. Ibi byose yabirazwe na se. Uyu munsi iyo abantu bavuga cyangwa batekereza kuri perezida w'Ubufaransa, mbere na mbere bamutekereza nka perezida w'Ubufaransa, ariko igitekerezo cya madame we nacyo ntabwo kiba kiri kure mu mitwe y'abamutekerezaho bose.